turabasuhuza abakurikiye Patris TV, turi mu kiganiro inyigisho za Kiliziya. Patris TV ni televiziyo ya Kiliziya Gatulika, ni televiziyo ibagezaho inyigisho za Kiliziya Gatulika. Uyu munsi turagaruka ku nyigisho nziza ya Padiri Gilbert. Padiri Gilbert ni umusaseridoti wa Arkidiyosezi ya Kigali, ukorera ubutumwa mu iseminari nkuru y'Inyakibanda, ni umurezi. Ubushize yatugejejeho inyigisho nziza cyane kuri Bikira Mariya, ku buryo abakristo bagomba kumva Bikira Mariya mu nyigisho za Kiliziya, kumwambaza mu masengesho muri Rozari, cyane cyane ko turi mu kwezi kwa Rozari, twaba turi mu kwezi kwa Bikira Mariya, ukwezi kwa cumi. Nagira ngo mu kanya tugarike ku nyigisho ya Padiri Gilbert, batwereke inyigisho yatwigishije. Murakoze Padiri Gilbert, usobanuye neza ko twambaza Bikira Mariya tutamusenga. Aho harimo itandukaniro rikomeye cyane. Bakristo mukurikiye Patris TV, turaza gukomeza twumva ibisobanuro bya Padiri Gilbert. Ikibazo cya mbere nagira ngo nkubaze Padiri Gilbert, ese koko ni ngombwa kwiyambaza Bikira Mariya? Kwiyambaza Bikira Mariya ni ngombwa. Ni ngombwa, ngiye kugerageza kubaha ibisubizo, cyane cyane mpereye ku byo dusanga mu nyigisho za Kiliziya ndetse n'abahanga ba Kiliziya. Iki kibazo twagisubiza mbere na mbere duhereye ku nyigisho z'inama nkuru ya Kiliziya yabereye ahitwa Itrand mu Butaliyani, yabaye hagati y'1545 kugera mu 1563. Iyo nama yari igamije kuvugurura Kiliziya ndetse no gusubiza ibibazo byinshi byari biriho icyo gihe, cyane cyane byaratewe n'abaporoso bari baravutse icyo gihe, bakagenda basa n'abajomba ibikwasi ukwemera kwa Kiliziya. Muri abo bantu rero basaga n'abatumva neza ukwemera kwa Kiliziya, harimo icyo kintu ingingo ikomeye cyane bashinjaga Kiliziya. Harimo kuvuga ngo bakristo mukuza cyane Bikira Mariya, musa n'uwo mwamufashe n'ikigirwamana, mugira gute nta n'impamvu yo kumwambaza. Bamwe bakavuga bati buriya Bikira Mariya asa nka amverope. Amverope umaze gukuramo urupapuro ruriho ubutumwa urajugunya, ibirangiza agaciro kayo. Icyo gihe rero ukaba usa n'utesheje agaciro umuntu we ubwe. Rero inama nkuru y'aho ngaho Itrand mu Butaliyani yemeza yuko kwiyambaza abatagatifu ari ngombwa. Mu batagatifu rero, mu rusange rw'abatagatifu, burya uwimena muri bo ni Bikira Mariya, ndetse tugasanga ni umwamikazi w'abatagatifu, ni umwamikazi w'abamarayika, ni umwamikazi w'ibiremwa byose. Iyo nama mbere y'iyo nama na mutagatifu Thomas wa Kwini, uyu mutagatifu yabayeho, yavutse mu 1225, apfa mu 1274. Ndumva abakristo gatolika bose uyu mutagatifu bamuzi, kuko yagize uruhare rwinshi cyane mu gutatura inyigisho za Kiliziya Gatolika. Nta ngingo n'imwe yo kwemera kwa Kiliziya atasobanuye, kandi mu buryo bwumvikana neza. Uyu mutagatifu rero ahereye ku byanditswe bitagatifu ndetse no ku nyigisho z'abandi bahanga bariho icyo gihe, cyane cyane buriya akunda kwifashisha mutagatifu Augustine ndetse akifashisha na filozofiya yitwa Aristote. Ahereye muri izo nyigisho z'abo bahanga ba kera, yasobanuye bitatuye ukuntu ari ngombwa kwiyambaza abatagatifu. Hariho n'undi muhanga nawe witwaga Dionysio wa Alipage. Dionysio wa Areopage, ubungo yari yaranditse igitabo cyiza cyane ku bijyanye n'imitegekere isanzwe y'abami, agenda yerekana ibyiciro birimo, akavuga ati kugira ngo ugere ku mwami hari inzego ugomba kuzamuka. Akavuga ati rero no mu bijyanye n'ubuyoboke kugera ku Mana nayo, aravuga ati ubusanzwe ibyegera by'umwami nibyo byakira abamukeneye bakabamugezaho. Ni nako rero kuri ubwo buryo ni nako bimeze ku Mana. Imana yagennye ko abayiri kure, abari kure yayo bayigeraho
banyuze kubagiri hafi ubwo rero ubwo abatagatifu tuzi neza yuko abatagatifu n'abantu kimwe natwe babaye hano ku isi ariko kubera imigenzereze yabo n'ubutwari bageze abantu akiri hano ku isi nyuma y'urupfu rwabo tukwemera neza yuko nyuma y'ubuzima buzima hari ubuzima buzima ubwo buzima buzima n'ubuzima mu Mana abo batagatifu bari kumwe n'Imana ni ukuvuga ko barayegereye bari hafi yayo twebwe bakiri hano ku isi mu mubiri turacyari kure yayo ntabwo rero twashobora kwigeraho tutavuganiwe nabo abo batagatifu baratuvuganira Imana yifuza ko ibiremwa biciye bugufi bigishakisha uko byagera ku mukiro gisunga ibyawugezeho kandi ibyo ngibyo birasanzwe tuzi no mu buryo busanzwe tuzi ko hari umwana wacu hari inshuti yacu ikora mu biro nk'ibi ngibi bikomeye tuzi iyo tuzi yuko iriyo ariyo tuzi neza yuko atuvuganira iyo twakenera ikintu aho ngaho tukamwiyambaza akatugezayo ubwangu ni ibintu bisanzwe tuzi neza yuko abatagatifu bari mu ijuru baratuvuganira niba rero dukwiye kwisunga abatagatifu kuri ubwo buryo twabuzwa n'iki se kwiyambaza Bikira Mariya usumba abamarika n'abatagatifu bose mutagatifu Thomas wa Kwini navuze haruguru yavuze ko kubw'inema Imana yahaye abatagatifu bashobora kurokora abantu benshi nyamara Bikira Mariya we ashobora kubakiza bose Bikira Mariya ashobora kubakiza bose kubera uruhare kubera ububasha Imana yamuhaye ndetse hari n'undi mutagatifu witwa Bernardo uvuga ko nk'uko tugera kuri data tunyuze kuri mwana Yesu Kristo ni nako tugera kuri Yesu Kristo tunyuze kuri Bikira Mariya mutagatifu bityo rero inema zose Imana iduha zinyura mu biganza bya Bikira Mariya Bernardo rero atugira inama yo kwisunga Bikira Mariya mutagatifu twizeye ko inema dusaba tumunyuzeho aziturongera kuko umwana we Yesu Kristo ntacyo ashobora kumwima nta na rimwe Yesu Kristo asubiza inyuma amasengesho y'umubyeyi we yandi magambo icyo se ubutoni kuri Bikira Mariya biroroshye cyane kugira ubutoni kuri Yesu Kristo mbere yo gutangira ndi kumwe n'umuvandimwe araza kutwibwira n'umutumirwa turaza araza kuduha ubuhamya ku giti cye ukwemera kwe araza kuduha uko yahuye n'ingisho ya Bikira Mariya araza kudubwira uko yahindutse ariko nagira ngo bwana Jeremy tutangire dusenga nagira ngo usabe udushyira imbere y'Imana urakoze cyane Jean Pierre uyu munsi n'ibyishimo kuri je kuba nshobye kugera hano aho Patches TV ikorera nari mbifitiye inyota ariko uyu munsi Imana yanshoboje kugira ngo nshobore kuhagera rero mbere yuko nkuko bivuze dutangira reka tubanze twishyira imbere y'Imana ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amen Mana yacu mugenga w'ubuzima turagusingiza kuko uri Imana isumba byose niwe wabishatse niwe watwiremeye ndetse mu iremwa byose waradutonesheje kuko nitwe wahaye gusa nawe n'ukuri uri Imana nziza urangwa n'urukundo igihe cyose wabanye natwe n'uyu munsi uri kumwe natwe ibyo dufite byose niwe tubikesha twicishije bugufi rero imbere yawe kandi turakwingize kugira ngo uha abantu bose kukumenya kuko ari wowe utanga ubugingo bana natwe rero mu buzima bwacu bwose ndetse no muri iki kiganiro Roho Mutagatifu atumurikire kugira ngo dushobore gukora ugushaka kwawe mubyeyi mwiza Mariya ujye udusabira kugira ngo dushobore gukora icyo Imana ishaka kandi turangwa n'imigenzo myiza yakuranze tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen turagushimiye bwana Jeremy nagira ngo yarango ubanze wibwire abantu batureba nitwa ayabagabo
Jérémie nkaba ni muri paroisse ariho mvuka muri paroisse ya Ruhuha nkaba ari paroisse nakoreye imirimo myinshi ndetse n'uyu munsi niho naje nturuka Jérémie birahagije ukora iki mu buzima busanzwe ku Ruhuha abantu mu buzima busanzwe ndi umuforomo ariko ndagiye mu kiruko cy'izabukuru no uracyafasha abantu ku Ruhuha hari abantu benshi baramuzi mu Bugesera hose Jérémie abantu benshi barakuzi mu paruwasi muri Kigali hose barakuzi Jérémie nanjye ndakuzi twarabanye ariko nagira ngo ntago nza kukuvuga nagira ngo twinjire muri iki kiganiro neza Jérémie araza kutubwira buhamya bye ubwe dushingiye ku nyigisho ya Padre Gilbert twakurikiye ijyana no kwambaza Bikira Mariya kumenya inyigisho kuri Bikira Mariya kumenya agaciro ka Bikira Mariya hari abantu benshi batazi cyangwa se bakijya impaka ku kamaro ka Bikira Mariya mu Kristo bwacu Jérémie nagira ngo watangiye ku umukristo ryari nyine watangiye kera birumvikana ariko mbere kubwira abakristo jyewe ndakuzi wari umukristo ariko mu itorero ry'abaporoso niko bimeze kuko guhera muri za 70 nari umukristo muri indi dini rya protestante ndetse nakomeje kuba we kuzageza muri za 79 icyo gihe niho natangiye n'akazi ko narindangije kwiga hanyuma njya mu kazi nk'uko byari bimenyereye nyine byagomba kubikora ariko mu buzima nk'uko naramukristo urumva mu kazi nakoraga kenshi kari kagoye naho nakoreraga kuko nakoreraga mu n'ubundi aho ndi bumugesera muri 81 niho amakuru yasakaye ko Bikira Mariya yabonekeye kibeho mu byukuri nk'umuntu wari mu yindi dini buriya Bikira Mariya abamuzi ni bakeya nge ntabwo nihutiye kujya ikibeho ngo ngeyo ariko byahoraga bintera ikibazo cyo kwibaza se kuko Bikira Mariya na Yesu babonekeye kibeho ese niyo barabona iki kibeho umuntu yamenya neza ko ari bo bimeze gute ayo matsiko rona ari nyafite kandi cyane yanteraga cyane nuko nari narashakanye n'umudamu wanjye yari umumudire gatolika ariko ibyo ngibyo ntawagiraga icyo yibaza mu bijyanye n'amadini yacu ko twaruzuzanyaga hanyuma rero byageze ndetse muri 83 aho niho naje kujya ikibeho nagiyeyo kubera ko naravugaga nti ese ibintu bibera mu Rwanda abantu bose bajyayo nanjye wajyayo ariko gerese nagiye nk'umuntu ushaka kujya kureba abantu bahari oya numvaga afite amatsiko mvuga nti ninjyayo bari abana koko nibabonekerwa na Yesu nibabonekerwa na Bikira Mariya mfite ibibazo ndi bubabaze kubera ko murabizi hanze aha abantu banyuranye bajya impaka ku byerekeye amadini cyane cyane kuri Kiliziya Gatolika ho ibijyanye na Bikira Mariya ibijyanye na Kiliziya ubwayo ibijyanye n'amasakaramentu ibyo byose na ukaristiya ibyo byose yewe nari mfite ikibazo ariko madamu urwo twaganiraga numvaga mu byukuri atabinyisha ngo bishoboke kuko nabonaga nawe atabizi neza buriya abakirisitu benshi bakiriza gatolika baba baraho ngaho ariko benshi ntibanabyitaho cyane nabonaga rero kumushinja ariko nabonaga nta kindi noneho njye nkibaza ibi bintu rwose reka njye kubaza abo bana Jérémie ibibazo wibabazaga ni ibihe ni bingahe mbo byari byinshi ariko hari iby'ingenzi
kibazo cya mbere nari mfite cyari kibazo kuri Bikira Mariya. Nari mfite ikibazo no kuri Kiliziya, kuko murabona amadini aravuka ari menshi, umuntu akibaza ariko bariya bose no kuvuga ko ba ari idini rishinzwe mu buryo bw'uko wenda bikurikije iko Imana ishaka niko yabitegetse. Ngiye nkumva icyo kibazo ndagifite. Nari mfite ikibazo kubijyanye n'ukaristiya, kuvuga ngo Yesu ari mu ruriya mugati, numvaga giye watari ari ibintu ntumva neza. Nari mfite ikibazo kubijyanye na penitensiya. Penitensiya nkumva rwose ni ibimbere ikibazo. Ibazo rero byari byinshi, hari n'ibintu umuntu atarondora ariko abantu barabizi, ibyo twanabigeraga mu mpaka n'abantu benshi, ariko giye bikaza kugera igihe nkumva mbuze igisubizo simbyumva neza. Ibyo rero nibyo nari mfite muri rusange, ariko ubundi ni byinshi ntababirondora. Murakoze Jeremy. Hanyuma rero 81 haje Bikira Mariya ibonekeye abana bikibeho. Warabimenye, ariko niki cyatumye wumva wahaguruka ukava kuruhuha ukava uri mu idini ryawe n'imyemerere yaryo? Nibyo bibazo bibazaga, ni nabyo bibazo abari muri iryo dini cyangwa abandi bibaza, ni nabyo bibazo bikunda gutera impaka. Niki cyatumye wumva wahaguruka mujye ikibeho, wagiye yihute? Urakoze cyane. Icyo gihe naratekereje, hari umuntu wari wansuye w'ikibeho, ariko aravuga ati ngiye ngomba kugenda nkajya ikibeho. Ubwo wenda ngarutse inyuma gatoya, yansuye ari kuwa gatandatu. Hanyuma kuwa gatandatu zari mu kwezi kwa karindwi, itariki 30 z'ukwa karindwi muri 83. Uwo munsi ndetse ndacyabyibuka wari umunsi wa gatandatu samedi. Hanyuma aransura ariko aravuga ati jyewe ndagira ngo ngende, kuko urumva kuva aho nari ntuye mu Bugesera kugenda ukajya ikibeho byasaba kugenda karari Kigali, hanyuma bugacya ku cyumweru akagira ikibeho. Kubera ko yambwiraga yuko mu bana abonekerwa hari uzasezererwa ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 8/83. Ubwo rero icyo gihe nibwo naje kwibaza ibibazo nari mfite, n'uyu muntu uko agiye kandi ari muri wikendi wagenda tukajyana. Ndetse ndacyabyibuka n'icyanteye imbaraga nuko kuri iyo tariki ya mbere z'ukwezi kwa 8/83 ni umunsi wa mbere mu Rwanda wari umuganura, wari umuganura bwa mbere rubaho bawijije. Icyo gihe rero ndavuga nti uyu munsi kwa gatandatu tuvuye mu Uganda ku cyumweru ejo ni konje, kuwa mbere ni konje, nanjye reka ngende ndetse njye kuraba mbaze abo bana tuganire. Icyo gihe rero nibwo mu bya muri bya bibazo nibazaga cyane cyane hamu n'ishapure, naje kujya mu cyumba mfata ishapure ya madamu, hanyuma nyishyira mu mufuka, mfata n'ikaramu nyishyira mu mufuka, mfata jenda nyishyira mu mufuka. Naratekerezaga nti uyu mugabo reka tujyane, uyu munsi tugiye ari kuwa gatandatu turarara Kigali, ejo ku cyumweru tuzagerayo, jyewe nzahita nshaka abo bana tuganire mve koko ibibazo bya biriya byose mbibabaze, hanyuma ndetse n'ibyaba ngombwa nigarukire. Nuko nagiye. Rero niyo nafashe ishapure ya madamu, nta nubwo nigeze mbimubwira, kubera yuko abantu benshi baba umuntu afite ishapure cyangwa yambaye cyane cyane uwo mu yandi madini, ntacyo rwose biba bikubwiye wawumva utabisobanukiwe. Gero naravugaga nti rwose ko Bikira Mariya yabonekeye ikibeho akabaza ngo nibavuga ishapure, ese n'abantu bose bagomba kuvuga ishapure? Ndavuga nti reka ngende abana tuganire noneho bansobanurire. Niho rero twaragiye ku itariki ya mbere twari twageze ikibeho. Ariko ubwo twarahageze, tuhageze twahasanze abantu benshi cyane nk'uko bakunze kuba bahari. Ubwo rero jyewe naragiye nk'umuntu wageze, bwari bwo bwa mbere mpageze
n'uwo muntu wari umushyitsi wari wambere umushyitsi twarahageze rero ubwo abo bari baziranye bararamukanya nge ubwo ntabo ntabandi bantu narinzi ariko muri ako kanya mu bana babonekerwa hava mu mwana umwe araza ubwo ari tuhageze nk'umasaha yine gutyo ariko mbere yaho uwo mwana ngo yari yabonekewe mu kubonekerwa kwe Bikira Maria aramubwira ati hari umuntu uri buze kuza hano ufite ishapure ntayizi uze kuyimwigisha uwo mwana rero yaje kunyegera umwana w'umukobwa araza aranyegera ati ntiziyo karamu nasanze afite urupapuro yarwiteguye hanyuma rwa rupapuro aratangira arandika je natekerezaga yuko mbese ari ibyo ashaka kwiyandikira ndamutegereza kugeza igihe arangirije akasubiza ikaramu yanjye ubundi tugakomeza wenda isengesho kuko hagombaga ubwo twari twageze mu masaha ine hagomba kuba ndimo bonekerwa mu masaha munani navugaga nti nze kujya muri ayo ariko nabanje no kuganira n'abo bana numvaga ndetse ashaka no kunyerereza ko ntari muzi mvuga nti abo bana ndababona nte ariko cyatangaje nuko yamaze kwandika urupapuro araruzinga amaze kuruzinga ararumereza arambwira ngo akira ubutumwa umubyeyi yampaye ngo nze kuguha yamaze kurumpa n'ikarama yimereje agihagaza aho ngaho abantu bari kumwe na ba mwana bose bahise bagenda buri wese akagenda yiruka ahamagara ngo nimuze murebe ba muntu bavugaga byumvikane ko ayo mabekerwa ari yabaye mbere Bikira Maria yari yabwiye uwo mwana umuntu uze kuza uko ameze ubundi yari jyewe rero ariko bose ubwo bazaga biruka ngo reka tuze turebe uwo ari we ubwo nibwo bazaga bakavuga ngo nguriya niwe bavugaga ngo ariko ngo umuntu utazemera ngo n'akazi ke rero icyo gihe kubera abantu bahise baza bakanyegera ari benshi nta n'umwanya nawe wo guhita nsoma rwa rupapuro kuko nange byari bineye ikibazo nibaza abantu ko bavuga ngo uyu ni wa muntu ntiwa muntu niho ngeragira bwa mbere nta kindi kibazo gihari pimeze bite nakoze iki navuganye n'inde nibiki nuko ubwo rero wa umugabo twari twajyanye w'umushyitsi kuri nge nibwo nawe yakebutse namubwira amayobera atangira kureba avuga ati none se nibiki ubwo rero we kubera ko nari navuze ngo ndaje turazanye turinde ndebe abo bana nicyo ngicyo arazi gusa ariko icyaje kuntangaza nuko mu bisubizo ya wa mwana yampaye rwa rupapuro tumaze kurambura nasanze ibyo nari natekereje byose biri mu gisubizo byari bihe rero hari yari yanditse ku kibazo cya mbere ngo nabahaye Roho Mutagatifu ngo abayobore muri kiliziya yanjye ariko mwebwe murabyanga ngo ni ibinyoma nabahaye isakaramentu ritagatifu ukaristiya si ugupfa kuyifata utazi ikimaze n'ikikumariye ni umugati w'ubuzima nabahaye umubyeyi wanjye Bikira Maria mwebwe muravuga ngo ni umugore nk'abandi kuri penitensiya yari yanditsemo ngo padiri ntakize ibyaha ukize ibyaha ni Yezu ariko padiri arampagarariye akiza ibyaha mu mwanya wanjye ubwo n'uwo mwana rero naje kumubaza musobanuza arambwira ati yewe nagira ngo ubutumuze kubumuha mbuhawe n'umwana wanjye Yezu niko yambwiye atuze kubuhuriya muntu bivuga ngo Yezu yahaye Bikira Maria ubwo butumwa kugira ngo noneho umwana aze kubuma ibyo rero nibyavuzwe mu ruhame gese nari impare ibyo rero nibyo nibazaga nahise ntekereza yuko ibyo bintu ambwiye ariko ikindi cyongeyeho
kinakomeye yashapure yahise ambwira ngo Yesu zishapure nti ntabwo nyize ngo urayifite nti ndayifite ubu nahise nyikura mu muvuka kuko nari nayijyanye ishapure ya madamu nuko atangira kuyinyigisha jewe navuye aho ngaho nayimenye ndetse yarambwiye ati ni ishapure yubabare yambwiye ngo nyikwigishe ubwo nahise nyishaka ishapure arayinyigisha nahavuye mbimenye ubwo rero amubonekerwa yaje gukurikiraho nyuma ku bandi babonekewe jewe nari namaze kugera kukwibaza ibi bimbayeho ni ibiki ariko mu byukuri hari cyo ntari nababwiye turi mu nzira aho nari ndyamye nari nabonye icyumba ndayemo mbona cyuzuye urumuri ariko sinabyitaho mbyita iby'inzozi mbona huzuye urumuri rwinshi ariko sinabyitaho ariko mbonye uwo mwana none haje asanzaho nahise mbihuza n'ibyo ngibyo ndavuga nti ibi bintu nibyo kandi koko nkurikije iyo shapo ukuntu yanyigishije kuko ubundi burya abakirisomo yandi madini inyigisho za kiriziya gatolika ishapure unarinda ko umuntu atayizi ntabwo rwose umuntu yumva bitinye yumvaga nanjye mbitinya kuko bifata umwanya bifata igihe kirekire mu gihe abandi biborohera kugira ngo bavuge ibintu byoroshye bikihuta igihe rero nanjye numvaga bikomeye ariko kuba narahavuye bimeze gutyo nabimenye ni ikintu cyiza nko kwishapure yarambwiye ati ishapure yo ni ukumenya amateka n'inzira ya Yezu mu kuducungura ataho ngaho mufatanije mu isengesho n'umubyeyi Bikira Mariya kandi mugasengiza ubutatu butagatifu kuko niyo mpamvu burya ishapure ari ryo sengene misa n'isengesho rikuru ariko ishapure nayo kubera ko ariho dusingiza ubutatu butagatifu tugize amahirwe tukifatanya na Bikira Mariya kuko izo nzira arazizi z'ugucungurwa kwacu ni nayo acunguwe mbere niyo mpamvu tumwiyambaza kugira ngo isengesho ryacu kuko twe turacyari ku isi ariko we yacunguwe nta cyaha yigeze ntiyavukanye icyaha niyo mpamvu tumusaba ngo adusabire tumwiyambaza urakoze Jeremy ngira ngo nibutse n'abatureba ko turi mu kiganiro inyigisho za kiriziya ariko kandi uyu munsi turareba kwambaza Bikira Mariya twabibonye mahame ya kiriziya gatolika twabibonye mu nyigisho ya Padiri Gilbert uyu munsi dufite mu Kristo uhamya kwambaza Bikira Mariya uburyo yamenye izo nyigisho za Bikira Mariya uburyo yamenye ishapure uburyo yamenye penitensiya uburyo yamenye ukukaristiya ari Yesu muzima atubwiye ko ari ibibazo yibazaga akiri muri iri dini ry'abaporoso ibibazo yibazaga kenshi ariko abonera igisubizo ikibeho Jeremy nagira ngo ikibazo cy'amatsiko tubwire n'abantu batureba uwo mwana w'umukobwa amaze kuguha ibisubizo nk'uko nawe wabyibazaga amaze kubyandika ndetse n'abantu bamaze gutangara babona ko uwo yari yababwiye ari wowe umbisumeze ute ndakubwiza ukuri kuri jyewe numvise mu by'ukuri muri jyewe hari ikintu kindi kuko wenda byanahereye na rwa rumuri nababwiye kuko kuva tuva aho twari twaraye tukaza tukagira ikibeho nari nanze kumubwira ariko igitekerezo kikambwira ngaho mubwire kuko numvaga mfite ibyishimo ntigeze ngira ibyishimo ntigeze ngira mu buzima ariko nkavuga nti ndabivuga ndambaye umuntu uvuga nta kose abonye nkuko nakwita mu rurimi rw'igifaransa niho bavuga nayifu nti nabamba durukongana ariko ngiye kuba nayifu ndicecekerano ryumaho ariko kuva twava aho ngaho kugera naho ngaho nukuri numvaga ibi umubiri nahindutse wese kuko urumuri rwari rurimo n'ubushya n'inyota byari byaje byiyongere mu buzima bwanjye turashimira Jeremy icyo ni igikorwa gikomeye
ariko cyanagaragaye ku bantu benshi bagiye ikibeho kuko Bikira Mariya wahabonekewe nyina wa Jambo yagiye atanga inema nyinshi nanjye ni umugabo kwihamya muri iyo myaka Jérémie turaziranye twarakoranye muzi muri ibyo bihe nzi n'ubuhamya bwe nuko yabayeho nyuma ariko kiza nuko yabyivugira Jérémie nagira ngo nkubaze maze kuva ikibeho maze gusubizwa ibibazo wibazaga ariko bijyanye n'inyigisho za Kiliziya Gatolika batubwiye ko hari idini wasengeragamo wari umuporoso nyuma byaje kugenda bite urakoze Jean Pierre rero nageze mu rugo ahubwo icyo ntababwiye nuko yashapure naraje kubera ko niyo nabaga mfite akanya na gatoya numvaga mfite ikintu cya rukuruzi kinkurura kinjyana aho navugira bishapure ngiye kuvuga ishapure nkayivuga nkiyongeza kwa kundi umuntu avuga ngo arananirwa nkubahaje ikintu murabona wenda hari ventilateur isinzwe kubayita nkumvahaje nko mu cyumba aho nabaga ndi niho nyivugira wenda abandi banasinziriye ariko nkumvahaje haje ubworohere nk'ibintu bishaka kumporeza kugira ngo nkomeze ngire imbaraga nyivuge kenshi kandi neza nasanze rero icyo gihe ahubwo icyantangaje nasanda na madamu ahubwo atayizi neza ku buryo byasabye ahubwo ariko Jérémie madamu wamubwiye inkuru madamu naraje mpita mubwira ndetse n'abaturanyi kuko hari abaturanyi twari turi kumwe bose ndabibabwira kandi barabibonaga ko nahindutse nagira ngo nkubaza ariko none se wahise ujya mu misa wagiye kureba padiri se ese kiliziya yarakwakiriye warongera urabatizwa se bo njyewe ntabwo nahise ngenda ngo ngiye gushaka padiri naravuze nti ibi bintu ntabwo reka ndekera ahangaha nabwo nshaka kubizimanganya ariko biranga kuko najyaga aho twasengeraga nkumva nanone nkuruwe no kujya kuvuga ishapure nkavuga ese ninjya kwivuga aho singiye kuvangira abandi nkakomeza gusenga nyagasani nyigisha mbwira icyo nakora ariko burya imana nyine iyo umaze kugufata yagufatisha imbaraga zayo ntaho ihungira byamaze nk'igihe kigera nko ku byumweru bitatu hafi ukwezi ndi mu rugamba rw'umutima mbaza ibintu mbigenze ne ariko nabangiye gusenga navuga ishapure nkumva rwose nta kibazo mfite ibyo rero byanteye inyota ndavuga nti Erikse nzagenda Jacques Padiri ntanzi na paruwase sinigeraga nahagera muri paruwase twegeranye ya Ruhuha nzagenda mubwire ne nubwo nahakoreraga ariko ni gake twahuraga nawe ubwo rero umutima uramwira ngo ujye gushaka Padiri rero hanyuma muganire kandi ibyo byose uri kwibaza kuko ibyo twakubwiye niba ari ukugira ngo usenge uvuge ishapure ubishake aho biri tumaze kumbwira gutyo najya gushaka padiri ndagenda mbona nkimugeraho mbona nawe ntanzi ndamwibwira mubwira ko ubundi dutuye muri santarari ya nzira nziza muri paruwasi ya Ruhuha ati ndahagenda ariko sinjya nkubona wowe mu bakirisitu ntayantebwe ntabundi umukirisitu gatolika arambwira rero ati none ukabigenzwa n'iki noneho ntangira kumutekerereza urugendo nakoze ikibeho ndetse n'aka gapapuro wa mwana yampaye nari nkigafite niwe nagahaye mubwira byose uko byangendekeye yarambwira ati rero twebwe muri kiliziya gatolika ntabwo ari ukuvuga ngo umuntu araje duhise tumwakira gutyo kuko atubwiye ibyo ntawe ubaza ibintu ati ngiye reka mfate ibyumweru bibiri nsenga nzamenya niba ari byo cyangwa atari byo niba atari byo cyangwa ari byo menye ko ari Bikira Mariya koko wabonekeye uwo mwana akaguha n'ubwo butumwa rero ibyumweru bibiri yamaze asenga hanyuma aza kuntumaho arambwira ati noneho waza kuko nabonye koko ko ari we ubwo rero mpageze yahise
ambwira ati ni ibiki uzi wamenya ndavuga ndi cyakora kuko nigeze kwiga kera muri Charity Butare muri groupe scolaire nzi gukora ku kimenyetso cy'umusaraba ntiyagira ibindi unsaba nabwo nabikona mbese unsaba kuvuga kuko nabikoraga nabwo nigana bagaturika ariko sinari mbizi ubwo rero padiri murumva yafashe nanone ibyumweru bibiri anyigisha amahame ya Kiliziya arimo yakubiyemo bya bindi byose arabansobanura ku byo burambuye ansobanurira amasakramenti ansobanurira na Kiliziya mu byukuri nuko nagiye ariko uko yanyigishaga nibindi atanyigishaga singe rwose kukubeshya hari ukuntu byazagamo nkumva ndabimenye nkumva ndabimenye ku buryo n'abandi bakirisitu nabo byabatangaje nibyo rero nuko byaje kubyera kugira ngo ngere kuri padiri nyuma wakirwe muri Kiliziya Gatolika utangira gusengera mu Kiliziya nyuma naje kubatizwa muri Kiliziya Gatolika ndetse n'umuryango wanjye wose noneho nkajya mpasengera bya bindi nibazaga noneho mbibamo kugeza n'uyu munsi urakoze turashimira abantu bose baduteze amatwi ubuhamya bwa Jeremie ubuhamya bukomeye cyane muri uku kwezi kwa cumi muri uku kwezi kwa Bikira Mariya ushobora kutwereka icyo Bikira Mariya ashobora gukora mu buzima bwawe uburyo kibeho yahinduye abantu benshi ingabire za Bikira Mariya kibeho gusa na mbere na nyuma ko n'umubyeyi wa Kiliziya uburyo Bikira Mariya yafashije abantu benshi guhinduka ariko cyane cyane gukunda Yesu kutugeza kuri Yesu Kristo Jeremie ubuhamya atanga njye ndabuzi kubera ko kuva muri 81 Jeremie twarabanaga muri paruwasi nibyo rwose byinshi ndabizi rero ariko Jeremie yabivuze neza yabyivugiye neza kugira ngo tubyumve nagira ngo Jeremie nkubaze noneho maze kwinjira muri Kiliziya Gatolika maze kubona ibisobanuro ku byo bibazaga byose ubuhamya bwawe wabaye ute muri Kiliziya kwitanga muri Kiliziya kwitanga muri paruwase kwitanga mu nyigisho aho wanyuraga hose tubwire uburyo noneho roho yahinduye umutima wawe ku buryo wumvaga ugomba kwamamaza Yesu Kristo Yesu Kristo urakoze Jean Pierre rero ndakubwiza ukuri icyo gihe nahise ntangira ku buryo nababwiye ko wese madamu utaruzi ishapure nasanze n'abandi ruko benshi nubwo bagenda ariko dusanze batazi ishapure ubwo rero nahise ntangira kwigisha mpereye kubo duturanye ndetse iwanjye bakaza kuhasengera nanjye nka dushyiraho ndetse ni n'ahandi hantu ho gusengera mu ngo bikwira gutyo muri paruwasi ku buryo habayeho ikintu cyo guhinduka gukomeye ku bantu benshi heze imbuto nyinshi kandi nziza n'uyu munsi zigihari kandi ndetse nababwira ko burya Imana ifite ukuntu itora n'ubwo umuntu aba atabikwiriye ariko byarantangaje n'ubwo ntari mbikwiriye sinari nari nkuze muri Kiliziya Gatolika ariko ubwo urumva byabaye 83 ariko 84 abakirisitu bantoreye kuba uwungirije padiri vice president amuhuru ya paruwasi kuko burya president ni padiri urumva rero nari mbonye urubuga rukomeye rwo kujya mu masantarari rwo kujya mu miryango remezo rwo kujya mu miryango yose yo Gatolika kugira ngo mbahe inyigisho nabo bitabire isengesho kandi koko bakundekereza banayikorere urakoze Jeremie kuva icyo gihe cyose ariko twigeze no kubivuga ari umuganga ari umuforomo mu centre de santé ya Gihinga uracyavura nagira ngo nkubaze guhinduka kwawe byagaragaye bite mu buzima busanzwe uretse gusenga ku cyumweru muri paruwasi ariko mu buzima busanzwe mu kwakira abarwayi mu kubana n'abandi bantu wumvaga izo ngabire wahawe zaraguhinduye iki kandi zarafashaga iki ku bantu bakwegeraga bose urakoze cyane ingabire
navuga rwose cyane cyane buriya abatazi bikira Maria no guhomba kenshi kubera ko iyo bamumenye nawe akakwimenyesha nkuko akenshi agushyira mu iforoma yashyizemo Yesu yo kwicisha bugufi yo kwiyoroshya yo kubona ko abandi bakuruta aho kuba ari wowe ubaruta mu kazi nari mfite cyangwa se nari nshinzwe byampaga kwicisha bugufi kugira ngo nshobore kwakira no kugira icyo nkorera uje ansanga ni navuga yuko rero ibyo bintu akenshi birabura mu buzima ariko nta ubyiha ariko nanone ikibeho bikira maregeze kutubwira kuko nyuma yaho nagiye noneho njyayo mu ngendo yo gukamana ati nteza amaboko uje ansanga ndamwakira nkamuhagatira urumva rero igihe cyose numvaga kandi uyu munsi tuba turi kumwe urakoze Jeremy turi mu kwezi kwa bikira Maria turi mu kwezi kwa Rosari bigeze kubivuga ko abantu benshi batazi agaciro ka Rosari bayivuga basinziriye bayivuga batazi icyo bavuga bayivuga ari gusubiramo gusa wenda ariko ntibayihe agaciro kayo ariko wigeze kutubwira ko utangira kuvuga ishapure umvaga utananiwe umvaga wifuza gukomeza kuyivuga umvaga ari isengesho riguhuza na Bikira Maria nagira ngo utubwire kuva wahinduka utyo relation yawe ko ubana n'ishapure ko wabanye n'ishapure n'icyo wabwira abakristo ikindi cya kabiri nakubaza Jeremy n'unkundira waratubwiye cyane ku ngabire kwicisha bugufi ni nayo nema ya mbere dusaba nagira ngo tubwire uti kuva nahinduka kuva Bikira Maria yangirira neza namubonyeho izi ngabire niyumvise ko yampaye izi ngabire izo ngendero nizo nkoresha utubwire ukuri ukuntu wahindutse urakoze cyane ndumva icyo gihe nubundi ubwo bushake bwo kuvuga ishapure ko kuvuga rozari nababwira yuko nakabando ka buri munsi umuntu yitwaza katanjya kure kuko harabakeka yuko yuvuga ishapure ngo usubiramo kenshi bakabivuga ukundi ndese n'abakirisu gaturuka gasanga ntabanabyikoza ariko ahahirwa ubivuga akabisubiramo kenshi kuba kenshi iyo uhamagara uwo mubyeyi w'Imana umusaba ko kuba hafi umusaba ko gushoboza umusaba ko gufasha ko gusabira nawe ntajya agoheka kuko nta mubyeyi warangara yumva umwana wari hamuhamagara ishapure rero akenshi mu buzima bwanjye nivyo kurya bya buri munsi ntabwo nshobora gutandukanya nayo gutandukana nayo ari nabyo ngiraho inama n'abandi ba Kristo kugira ngo muri iki gihe cy'ukwezi kwa Rosari bongere biyibutse cyane cyane abakirisu gatolika bongere biyibutse ko bafite amahirwe arusha ayabandi kandi koko bafite n'umuntu bahakirwa kuri Yesu nubwo nabanda ari uko ariko ni ukuri n'amahirwe akomeye ikindi bambaje ingabire ingabire zo kwicisha bugufi ingabire y'urukundo ingabire yo kwiyoroshya ingabire yo kwitanga ndetse no gukora buriya ni nyinshi cyane aguha iyo umwisunze kuko icyo umusabye ntabwo ashobora kugutererana arakumva urakoze Jeremy ikibazo nari nkubajije ari nkikubarije kugira ngo mbihere abandi urugero ushobora kwambaza Bikira Maria ngo ye kutagutabara ye kudaguha ingabire ushobora kuvuga ishapure ushobora kuvuga rozari ngo we kubona ingabire ziri muri iyo rozari wasabye Jeremy aratubwira ati kuvuga ishapure kwambaza Bikira Maria byatumye
niyumvamo ingabire yo kwicisha bugufi. Ingabire y'urukundo, ingabire yo kwitangira abandi. Jeremie binakubera umuhamya ko Jeremie nanjye muzi imyaka myinshi n'abandi bamuzi muri paruwasi ya Ruhuga. Ayo muziho ingabire yo gukunda abantu, abantu bose. Ingabire guca bugufi, ingabire yo kwamamaza Yesu Kristo. Jeremie kera muri kuva muri 1981 nakubonaga igihe cyose wambaye umusaraba kandi wambaraga umusaraba munini 83 83 n'uyu munsi Jeremie ni wa muntu ndahisha kwemera kwe afite umusaraba arawambara ahantu hose ari agaragara ko ari umukristo gatulika nubwo mbere byamuteraga isoni bigi ko azavuga ishapure ariko uyu munsi aramamaza Yesu Kristo. Jeremie nagira ngo nkubaze ikindi kibazo cy'amatsiko wenda kuva icyo gihe mu buzima bwawe bwa buri munsi mu rushako rwawe mu bana bawe mu buzima bwa buri munsi ese wakomeje kubona uko kuboko kwa Bikira Mariya mu bihe bikomeye mu bihe bitoroshye wanyuzemo wakomeje kubona ayo mahoro ibyo byishimo uko kwihangana uko kwizera no guca bugufi nkuko wabitubwiraga ndakoze cyane Jean Pierre ukuboko kwa Bikira Mariya iyo umusanze navuze ngo iyo umusanze arambura amaboko akakwakira akaguhagatira kandi iyo wageze mu biganza bye wumva nta handi waba mu bibazo byinshi rero bitabuze muri ubuzima kandi ngira ngo arabizi kuturusha kuko yanyuze muri byinshi cyane umwana wehetse umusaraba ku mugaragaro ariko yahetse umusaraba kuva yeza akivuka kuzageza igihe adupfira ku musaraba ndetse n'uyu munsi ahetse imisaraba atamwemera natwe turimo tugenda rimwe ne tugwa dusubira inyuma n'abandi bamuhakana ariko buryo yahetse umusaraba mu mutima uremereye cyane abantu benshi batabizi ibyo ngibyo rero niyo mpamvu mu bibazo byose wambajije mu rubyaro mu rushako mu buzima mu bibazo binyuranye ntabwo yigeze njya kure n'ukuri uyu munsi umuntu utigera na rimwe amushyize ku ruhande arahirwa kandi ndumva jyewe yambaye hafi by'umwihariko n'ubundi ibyo byose yabikoze ntabwo nari mbikwiriye ariko kubw'ingabire ye yarabinkoreye urwo murinda rubona kandi nanjye numva ko atari ryo ryenyine ruri no ku bandi bashobora kumukomeraho urakoze Jeremie ayabagabo no muganga akorera ku Ruhuha afite ivurira koramo nubwo yatubwiye ko yagiye muri pansiyo ariko aracyakora umukristo wo muri paruwasi ya Ruhuha tugejejeho ubuhamya bwiza cyane ukuntu yari mu baporoso nyuma kibaza ibibazo byinshi cyane kibaza kuri ukaristiya kibaza ku ishapure kibaza kuri penetensiya kibaza kuri kiliziya gatulika n'inyigisho zayo hanyuma akaza kujya ikibeho yagera ikibeho agahura n'umwana wasaga naho yamweretswe amusubiza ibibazo yibazaga byose Jeremie yaduhaye ubuhamya bw'ukuntu yahindutse koko ukuntu yakira ingabire n'inema za Bikira Mariya uko tuzisaba mu ishapure na rozari Jeremie ndagushimiye kandi ubu ni ubuhamya twifuza ko n'abakristo bwabageraho ubuhamya bw'ubuzima buhiza ubuzima buhindutse tukaba tunifuza ko undi wese waba afite abahuriye na Bikira Mariya aho buriye na Yesu Kristo afite ubuhamya bukomeye nk'ubu ngubu yabutugezaho tukabigeza no ku bandi tukabusangiza abakristo kugira ngo muri uku kwezi kwa rozari muri uku kwezi kwa Bikira Mariya abantu bamenye agaciro k'ishapure abantu bamenye agaciro ko kwambaza Bikira Mariya bive mu mpaka ahubwo bijye mu kwemera kwacu Jeremie ndagushimiye kandi ukomeze dusabirane usabire n'abakristo kugira ngo kandi ukomeze kwamamaza iyo nkuru nziza kugira ngo abantu bamenye Bikira Mariya abantu bamenye Yesu Kristo nagira ngo nkubaze niba hari kajambo ka nyuma wumva wa vuga kuri Patches TV
Murakoze cyane Jean Pierre, navuze ko nashimye kuba uyu munsi mwanyemereye mukantumira hano kuri Patches TV. Rwose ni byiza icyo nagira ngo mvuge kandi nshishikariza abakristo muri rusange babakiriza Gatolika ndetse n'abandi, ni ukuri kurikira Yesu biruseho kugira ngo uzamumenye neza washobora kugusobanurira birambuye ni Bikira Mariya nkurikije ubuzima nabayemo, kubera ko aramuzi yamutwaye mu nda amezi icyenda aramubana nawe buriya amuzi ku buryo burambuye kuturusha. Rero kwirengagiza uriya mubyeyi ni ukuri, nuko wenda ntawe warenganya, ariko buriya ni ibintu by'ingenzi kandi arabibonye. Ikindi ni ugukomera ku isengesho, ndetse isengesho rya rozari, kuko buriya rozari iyo uyivuze uburinda tana kuri Kira Mariya ntimushobora gutandukana igihe cyose muba muri kumwe. Bajya batubwira mu byanditswe uko Yohani yegamiraga ku gituza cya Yezu, n'umukristo ukunda kuvuga rozari aba ari mu gituza cya Bikira Mariya. Iyo uhari rero kandi aho Bikira Mariya ari tuzi ko ari mu ijuru, yakujijwe akaba ari mu ikuzo, kandi aho ari niho ubutatu butagatifu buteraniye, niho abamarayika bateraniye, niho abatagatifu bateraniye. Kuko iyo dusingiza tuvuga ngo uwo Imana Data mwishapure, tuba dusingiza ubutatu butagatifu. Iyo rero icyo tumusaba ngo adufashe, kuko we arabizi kuturusha. Rero nagira inama Kristo rwose kumukomera no gukomera kuri rozari ku isengesho. Murakoze Jeremy. Nagira ngo dusoze, twari mu nyigisho za Kiliziya, dusoze Jeremy, duterere isengesho, dusoze twambaza uwo mubyeyi Bikira Mariya. Ndakuramutsa Mariya, uje ni muntu n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu Mwana byarasingizwa. Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana, uragisara twanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Mubyeyi mutagatifu w'Imana, turaguhingira ngo turengere, ntusubize imaganya tuganyira mu bukene bwacu, maze amakuba duha mudukize. Nibikira basaba mu cyuri kuri gusingizwa. Kiramara utasa mu cyaha dusabire twese abagungira ku izina ry'Imana Data na Mwana Mutagatifu. Amahoro y'Imana kuri mwese. Turashimira abaturebaga twari mu kiganiro n'inyigisho za Kiliziya, turashimira abaduteze amatwi, kandi dusaba kugira ngo Bikira Mariya abane namwe muri uku kwezi kwa Bikira Mariya, tumenye kuzirikana rozari, tumenye kwambaza Bikira Mariya nk'uko Kiliziya ibitwigisha. Murakoze nawe ubutaha.